Umwana w'Intama n'igitabo cyafatanishijwe ibimenyetso birindwi. Mbonana yicaye kuri ya ntebe, igitabo mu maboko, ukuboko kw'iburyo, cyanditswe imbere n'inyuma, kandi gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'urushishi. Mbona marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati: "Ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bifatanije?" Ntihagira uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo, habe no kukireba. Umwe muri ba bakuru arambwira ati: "Wirira, dore Intare yo mu muryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo, amena ibimenyetso birindwi bigifatanije." Nuko mbona hagati ya ntebe na bya bizima bine no hagati y'aba bakuru Umwana w'Intama ahagaze asa n'uwatambwe, afite amahembe arindwi n'amaso arindwi, ariyo myuka irindwi y'Imana itumwa kujya mu isi yose. Araza akura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kw'iyicaye kuri ya ntebe. Amina. Amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima bine n'abakuru 24 bikubita imbere y'Umwana w'Intama, bafite inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu, ariyo masengesho y'abera. Nuko baririmba indirimbo nshya bati: "Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije, kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose no mu moko yose no mu mahanga yose. Ubacunguje amaraso yawe, ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi, kandi bazima mu isi." Ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima na ba bakuru. Umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Bavuga ijwi rirenga bati: "Umwana w'Intama watambwe niwe ukwiriye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe." Nuko numva ibyaremwe byose byo mu ijuru no mu isi, ikuzimu no mu nyanja n'ibibamo byose bivuga biti: "Ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bibe iby'iyicaye kuri ya ntebe n'iby'Umwana w'Intama iteka ryose." Nuko bya bizima bine birikiriza biti: "Amina." B'abakuru bikubita hasi baramya Uhoraho iteka ryose. Haleluya, amina. Iki ni igice cya gatanu cy'Ibyahishuwe.